Mwaye kaze na none kuri Bansi Drive TV. Wino amwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwara natwe n'ukuntu mudukigikira. Tujye gukomereza hamwe mu kigisho cyiza cy'ubuzima. Ngira ngo abagabo abagore mu bihe agaciro. Tujye kurera hamwe kwivura ukoresheje amababi y'amapera. Ubushize twari twabonye kwivura ukoresheje amapera gusa nk'imbuto. Ariko noneho amababi y'amapera ni umuti ukomeye cyane udashobora kwiyumvisha. Ariyo mpamvu nshishikarira abantu bakora ubusitani rwose mu bintu mutazajya musigamo amapera, amavoka, imyembe, mbese ibintu by'ibiti bishoboka ushaka kufitemo igiti kimwe kimwe, kuko tuzagenda turebaho n'ubwiza bw'amababi y'ibyo biti byose tujya tubona by'imbuto ziribwa. Nk'uko imbuto ziribwa ziba ari umuti, n'amababi ubwayo aba ari umuti. Iyo mpamvu rero nshuti zanjye kubigira hafi ni ingenzi. Tujye kwifashisha igitangazamakuru cya Highland Medical Research Journal, volume ya 21 nimero ya 2 yo kuwa 13 z'ukwa gatandatu 2022, ndetse n'ikindi gitangazamakuru cya guardians.ng byanditswe na Akinwale Akinywade kuwa 14 z'ukwa 8 2019. Ni ibintu byakorewe ubushakashatsi ngira ngo mu bihe agaciro. Tujye kureba hamwe uburyo ki amababi y'amapera ari umuti ukomeye cyane. Amababi y'amapera kuyakoresha nk'icyayi, icyayi cy'amababi y'amapera. Bivuze neza yuko hari ibyayi mugiye kujya mugabanya, ahubwo mwongere ibyayi by'ibyatsi. Twari twarabonye icyayi cya time, icyayi cya tangawize, icyayi cya romare, uyu munsi reka turebe icy'amababi y'amapera. Wabaza uti se mu mababi y'amapera habamo izihe ntungamubiri zituma biba umuti? Ikintu cya mbere, agira vitamine A, vitamine C, vitamine B3, vitamine B6, umunyu wa fer, umunyu wa potassium, fibre ndetse na lycopene. Twabonye ko ari ibintu by'ingenzi cyane mu bintu byinshi bitandukanye, ariko by'umwihariko ku mabanga y'urugo. Niyo mpamvu tujye kurebera hamwe uko amababi y'amapera avura, ariko by'umwihariko ku bijyanye n'amabanga y'urugo. Ikintu cya mbere, amababi y'amapera akora umusemburo cyangwa yongera umusemburo wa testosterone w'abagabo. Kandi umusemburo wa testosterone w'abagabo ni umusemburo ugena uko abagabo bagomba gukora amabanga y'urugo. Batawufite twabonye neza yuko amabanga y'urugo aba atagikunda. Icya kabiri, amazi cyangwa se icyayi cy'amababi y'amapera yongera uburebure n'ubunini bw'inkoni y'ibyishimo mu gihe cy'amabanga y'urugo, uko ubushakashatsi bigaragaza. Gatatu, icyayi cy'amababi y'amapera yongera uburumbuke ku bagabo ndetse n'abagore, noneho ku bagabo by'umwihariko bikarwanya uburemba kuba badashobora amabanga y'urugo. Abantu rero bafite ikibazo bagenda bacika intege rwose, nababwira iki? Mugerageze amababi y'amapera. Abagabo bakoresha icyayi cy'amababi y'amapera bagira imbaraga mu kwibaruka, mu kubyara, kubera yuko akora sperme zifite imbaraga kandi zidafite intangagabo zipfuye zifite ubusembwa. Gatanu, icyayi cy'amababi y'amapera cyongera ubushake mu mabanga y'urugo ku bagabo ndetse n'ububobere ku bagore. Nono ibyo bigakoreshwa iyo harimo ubuki, nibwo bikora cyane, ariko cyane cyane abashyiramo ubuki ni abantu batarwaye diyabete. Gatandatu, irwanya ama infection y'ubwoko bwose ndetse n'ububabare, kuko iyiganjemo quercetin. Nibyo bifasha kugira ngo umuntu atagira izi infection cyangwa se n'ububabare bwose twashyiramo ubwoko bwa painkillers. Karindwi, arwanya amalerji yose atewe n'ibiryo. Wagize allergie y'ibiryo cyangwa se allergie ku ruhu ndetse na allergie itewe na asima cyangwa ufite asima, amababi y'amapera rwose arabirwanya. Ikindi nanone akoreshwa mu kurwanya uburibwe bw'abagore
n'abakobwa bari mu kwezi kandi bigafasha n'abafite imihango iza nabi cyane cyane iza ari mike cyane ukurumva ko nabwo biba ari ubusembwa 9 amababi y'amapera agabanya isukari mu maraso bituma utakaza ibiro by'umwariko abarwayi ba diabete icyayi cy'amababi y'amapera ni umuti wabo 10 akiza igifu constipation ndetse na acide mu gifu ubufite acide mu gifu cyangwa urwaye constipation cyangwa se ufite indwara yari yose y'igifu gukoresha ibibabi by'amapera n'umuti ukomeye 11 akanakiza igifu kibisebe kubera ko yiganjemo methanol abantu bufite rero za urisere y'ibigifu kandi urisere itavuwe neza mu byibuke yindukamo kanseri y'igifu rero kunywa amababi y'amapera rwose ni umuti mbashimiye 12 atuma amaraso akwira mu bwonko kubera ko ifite iriya vitamine B6 na B3 bigatuma umuntu akira ibiriya bibazo bya stress n'ubwigunge rwose umuntu akagubwa neza 13 yongera ubudahangarwa bw'umubiri bitewe n'uko ufite amati oxidant cyangwa se n'iriya vitamine C ikura imyanda mu maraso bigatuma nta kibazo umuntu abafite amaraso akwira mu mubiri adafite imyanda bigatuma udapfa kurwara uko wiboneye 14 amapera afasha abarwayi b'umutima ndetse karinda na stroke kubera ifite fibre kandi kajya nizo antioxidant zihagije 15 amababi y'amapera arinda kanseri y'igifu ni ngombwa rero kwimenyereza gukoresha amababi y'amapera 16 agafasha nanone n'indwara z'amaso babantu bakunda kurwara amaso bakubamo cyane akenshi akaba ari amaso atewe n'amasinusite cyangwa se uburyo bwose wakubamo amaso wateka ayo mababi y'amapera uko tugiye kubibona ahangaha ugafata igitonyanga kimwe ukashyira mu jisho rimwe n'ikindi murindi ibyo rwose birakira ni ibintu byinshi nagiye mbikoresha ahangaha ndi umuhamya wabyo uburyo kibivuramo by'umwihariko ku gifu ndetse no ku maso wambaza uti se ubikoresha ute ni ugufata litiro imwe y'amazi noneho ugacanira mu muriro uringaniye ubundi ugafata ibabi 5 kugeza kuri 6 ugatekamo noneho ugateka bikabira noneho bigakama kugeza kuri 1/3 ayo mazi ni ukondesha noneho ukajya unywa mu gitondo inshuro 2 mu gitondo ndetse na nimugoroba ni ngombwa rero kubiha agaciro ibyo bintu rwose amazi litiro 1/3 cya litiro nicyo ubasha kunywa mu gitondo na nimugoroba urumva rero yuko ubasha kubikora rwose ugashyira mu kirahuri kubyo kibuza kunywa mu gitondo na nimugoroba noneho ayo mazi wabasha gucanira rwose niyo ufata wenda kari akantu kabaga gashobora kukwinjiza igitonyanga mu maso ukasukama ayo mazi noneho ugashyira mu jisho rimwe noneho ugashyira n'ikindi gitonyanga mu rindi jisho rwose biravura birakiza niyo mpamvu rero abantu benshi bakunda kurwara ibintu byinshi bitandukanye bakagira imbaraga nkeya mu mubiri mu buryo butandukanye imiti biri hafi kwirinda biruta kwivuza ibindi ubasha kubikoresha rwose nta n'ikibazo ufite kubera yuko rwose sinavuga ngo ujye ubikoresha nk'imiti ahubwo ujye ubikoresha nko kwirinda nyine urumva nk'abantu nk'abagabo rwose bagishaka vuba gukoresha ibi bintu umwanya wo kunywa ibintu bibica nimugoroba kukunda gukoresha iki cyayi cy'amapera byafasha kurenza ko wajya kunywa nimugoroba inzoga cyangwa se n'ibindi bintu twagiye tubona byangiza ibyayi birimo amasukari rwose ibintu nk'ibyo ngibyo byangiza cyangwa se ibyayi by'amajyane cyangwa se n'ibyayi by'amakwawa byangiza cyane icyiza ni ugukoresha cyayi cy'ibyatsi kuko twabonye ko wakoresha green tea n'icyayi cy'ibibabi by'amapera nayo ni umuti uhambaye cyane nk'uko tubibonye rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu waba ubiziho mu byo ntavuze nyacyo muri komeza niba mushya kwica no kura like ko subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe mwakumena indohote uwimuwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye.